Vipi mano, wewe ndio wewe. Ndashaka boss, boss arimo. Boss wa boss wa ranga, nange ndi boss. Gusa nyine akidasongwe ndabona. Ndima. Muri ufite gutu n'ibyo wakoze. Ko wasanga uri umukozi wanga. Fisha wahinjiye ku buntu, none urahageze nta kwishyura utanye no kumenya. Neseka doku uyu muntu ndebe uri kumukubita imigero mwirukanka na bimeze bi. Yego se boss shaka azagura ikirenze ndeba ngo ikubire kumwirukana. Eyo mabuye bari guhondesha ngo ari gukoma. Wowe, iyi nzu ifite imigabane, siko wagira ngo hari icyo twari wazana. Tuka mu tuvuga ko ngo tujya gute. Ukatisha ba pampe na ngo mu. Kada kada je nina gakoze kuntu kari kampabuye. Ese muvandi nabwo bizi nyine bisigaye bitubaho. Umuntu ukamuhinza mwingi inga yibemwe akubera umukozi. Yarangiza ngo ni ukamuha imodoka ngo ayitware ngo ni abashumba se ntabwo bazi ubaha inka ngo baziragire bwe abantu ngo izi nka nyine ngo winkubitire inka ngo wakintu nuko nyine dusigaye eneyo yabyaye reka mwana yewe buri gitondo ngiye kuzajya icyumweru cya mbere nzajya nk'umuhondo aha ndibutse ikivuguto hafi aho amatama nyine amawuno ewana kakaguru se kangana cyangiye kuba kiboke nzajya ngenda nigira gusa simana gabanya ibyishimo kakajamara mbese bakaba bureke tuyemwa zenera kama